Bakunzi b'amakuru yacu abageraho umunsi ku munsi, amanywa nijoro, uko bukeye n'uko bwije, budahwema kubana natwe umunsi ku munsi. Rero uyu ni umwanya twongeye kugaruka kugira ngo tubagezeho amakuru adasanzwe, aho ibihe bigiye bitandukanye, aho ibintu bigenda bihindagurika mu munsi, aho mugenda mwumva ngo ibintu byahindutse, ibiciro, cyane cyane ibiciro ku masoko, ibiciro by'ama essence ndetse n'ibiciro by'ibiribwa muri rusange, ndetse n'ibindi bindi bigenda bizamuka. Hakaba ibyo tubona ko bizamuka hari icyo bishingiyeho, hakaba n'ibizamuka ntacyo bishingiyeho. Aho urebye rimwe na rimwe, urugero twavuga nk'igiciro cya essence, nimba kizamutse ugasanga moto zikoresha essence zizamuye ibiciro, ariko n'izikoresha umuriro zigahita zizamura ibiciro, kandi by'ukuri ibiciro atari bimwe cyangwa se bitagagombye kuba bimwe. Niho rero bamwe bafatira ibintu bagahita bahindagura uko bashaka, akaba tugira ngo tubagezeho impamvu y'ibi ngibi kandi n'uburyo bigomba kugenda. Aho urebye hirya no hino ibiciro by'ibiribwa bigenda bizamuka, ndetse akenshi usanga ibiciro bizamuka ari ibituruka muri biriya bihugu birimo intambara, aho bavuga bivugwa yuko bigoye yuko ibyo biribwa rero byongera guturuka hirya aho ngaho nyine muri ibyo bihugu birimo intambara, ariko ugasanga abacuruza ubundi bwoko bw'ibiribwa nabyo bidaturuka aho ngaho nabo ibiciro bihise bizamukira kuko kandi nyine bidaturuka ahantu hamwe. Uyu munsi rero igihugu kikaba kigeze ku rwego ibintu byose biri kuzamuka umunsi ku munsi, kandi nyamara ingano y'amafaranga cyangwa se quantité y'amafaranga Abanyarwanda binjiza ntabwo ari kuzamuka. Uyu munsi rero tukaba twibaza ngo ibi bintu biragarukira hehe, bizagera hehe? Aho akenshi na kenshi ibihe nk'ibi ngibi iyo bibayeho cyangwa se iyo bijeho, usanga n'ubundi kongera kumanuka biba bigoye, kabone n'ubwo intandaro yabiteye yarangira, ariko ibiciro akenshi biguma hahandi. For example, urugero, nimba ibiciro by'ingendo byazamutse kuriya kubera essence, si igitangaza yuko ejo bundi essence nimanuka n'ubundi ibiciro bizaguma hariya. Rero mu gihe Abanyarwanda bari kwibaza bati: "Ese birarangira gute? Ibi bintu bizagera hehe? Ese izi ntambara ziri kutuganisha hehe?" Rero aya makuru yose turimo turagenda tuyabakurikiranira. Mukomeze kubana natwe mu bihe bigiye bitandukanye. Reka ngusabe, niba ari ubwa mbere duhuriye kuri uyu murongo, weho rero wakora subscribe kugira ngo amakuru yacu yose ajye kugeraho ku gihe, ajya kugeraho uko tuyashyizeho ahita akugeraho. Mukomeze.